Muve muri ibyo, ndabona yanagegeye man. Umva se. Zana telefone. Nayifashe wakintu. Reba n'ibindi. Naka gakapu mana gakuru. Buretse ndeye mu mufuka ariko. Mukurema ko gakapu ariko mugire vuba. Gira vuba manze nkuremo n'iyi bori irahenze wowe. Ko ari ku kayira ariko. Hano ni ku nzira shumi yanjye. Kora ibirangira tugende. Murebe ko nta nkubwire turagira ikindi kintu mbwira. Yewe ntago nakwemera ko abana banjye bacika amaboko. Niba ari ibyo byo kujya kuguca amaboko mugumanga aho mu ruhono arawumenyereye Geverediana, tuzarya ubusa twiyorose umuyaga. Nesema uburu iyi nzara mfite ndayikizwa n'iki noneho urukumva ngiye uri butume mpeba akazi nka kariya. None akazi kajya kuguca amaboko kujye nakemera. Nge ntago ngiye gucika amaboko ariko ngiye naguhaye uburyo bizajya bigenda. Nikoreye sima ikanca umugongo, nikoreye sima ikanca akaguru. Genda ukora akazi neza, niba ari iyo sima uyikorere neza. Gusa abantu bose bikoreye sima bacitse umugongo cyangwa bacitse amaboko. Ngiye kugakora neza, sibyo? Ngiye kugakora neza. Ukazana rero ibintu by'ubugoryi byo kumbwira ngo ugiye gucika akaboko. Sawa rero usigare. Mwana wanjye rero, niba ugiye mu kazi, ujye mu kazi kazima. Ntuzibe. Yego. Ntuzibe. Yego. Ikindi mwana wanjye, ufite amaboko abiri, ufite n'imbaraga. Singa ushaka usabiriza. Singi najya gusabiriza aya maboko mfite abiri, urabona nge naburi. Koresha imbaraga zawe kandi ukora ibintu byiza, ntuzibe, ntuzice, ntuzakora ibintu bibi bizatuma ujya muri gereza cyangwa ucika. Sinzanasambana ariko kutagishyira. No gusambana urabizi, ibyo urabizi ko nabikubujije. Ngiye gushaka amafaranga. Mugende mukora akazi keza. Ako mama sinzabyarara. Iki gihugu cy'u Rwanda nukoramo ibibi. Igihugu cy'u Rwanda nuko urabizi nta mikino, inkotanyi nta mikino. Ntarebe. Mu bantu bakora ibibi, ibisambo, ibijura byose birafungwa tansiyo. Sawa rero bye. Ukarubanda. Ubwo rero usigara amahoro kandi tuzakomeza no gusenga. Nanjye sigaye mbafatiye iry'iburyo nk'umubyeyi, Imana izabaha umugisha. Yego nawe kandi Imana igusiga amahoro. Yego. Tugenda ariko wowe ushaka akazi ubundi ko nkubonye hari uri kugenda wagwana uba akazi uragashobora koko. Ese ibi bintu ko mbona uri kunjyana ahantu hari bitugende turebe ko nzagashobora. Hari n'igihe boss atakwishimira. Yego. Zamuka wagisambo. This is not a dream. This is not a dream. This is not a dream. Ah. Mashyashya rero. Urabizi ko ndi umunyabwenge, nta kintu njya nkora kitari kumwe, sibyo? Bangwino rata. Nizere Babylon ubunzanye. Oya we ntugire ikibazo ariko sinjye wabikubwiye. Icara aho ngaho. Dore nguyu. Bite sha? Isa? Kuramo ibyo bigofero. Yavuze ntabwo kugira gute. Uri se? Oya njyewe n'ubundi niyogosheshaga bya kinyeshuri nyine nayo ndi ku ishuri. Ibaze ndagaswingingi. Uvuye ku ishuri murumva ushaka kwita ubagenge? Ndashaka kwinjira muri genge, urumva? Ubu Ubukene ni haso za danje, ni hatari, ibintu byabaye insazi. Sha wa muhungu we, k'ikiyede gihari, k'ikiyede ari 4000, kwiga uvomera abantu amazi ko bari gukuramo amafaranga, ubu hano kumara ikikoko. Nanjye nibyo namubwira. N'ubundi nje ngo twifatanye dukore job nk'uko nyine namwe muyikora. Fatanya nande? Namwe. Fatanya nande? Namwe. Ntumva ushaka ko dufatanya? Bakwita nde? Banyita Niyonkuru Jean Pierre. Rwose mukorere nka bimwe ujya unkorera, ariko cicikare kigenda ndimo navugana n'umuntu ukambwira. Ntabwo numvise. Niyonkuru. Wanyu ni? Ni mu Gakenke. Gakenke. Urumva ushaka kubibanda? Ndashaka kubibanda rya dande, noneho rya dande. Ngaho nyica ubibande unsimbure. Oya ntago nawe nice boss se. Nyica ubibande unsimbure nyine. Nyica ubibande unsimbure. Ubuse nakwica kubibanda se? Nakwica boss se? Wananyitangira. Oya. Ntabwo wanyitangira se ubwo ukaba uje kumara iki? Nyine nakwitangira pe. Bakurasa ku bwanjye. Nayo ngize ngo wowe wapfa kandi gupfa boss ntabwo ari byo. Watuma ukurasa ku bwanjye cyane rwose, ibyo ndabikora imbere cyane. Kinyiciro ujyana umurambo hariya ruguru mu yindi. Nyine nabaretse azanyica ubundi, basi tubanze dukore akazi. Urumva ushaka akazi? Nabarishyirijeho n'ibitatuwaje. Nyine njye n'ubundi nari nsanzwe mbikora gake, ariko ntarabyinjiramo neza. Washyishijeho tatuwaje njye nazo ngira. Ushaka kuba boss kondosha? Nawe wazigira ariko. Ushaka ko nanjye mbibande ngashyira bitatuwaje? Njye naje nje gusaba akazi, ntago njye naje mvuga ngo nkurenzeho. Ushaka akazi? Gira ababyeyi? Ngira ababyeyi, umwe ya wenyine. Umwe ya wenyine? Umwe ya wenyine, umwe. Umwe. Kuvuga udidimanga wagize ikibazo cyo kuvuka? Nyine urumva njye niyo mpamvu mbinjiyemo bwa mbere. Ntago nyine mbamenye. Ngo wadutinye. Wadutinye. Dukora ibikorwa bigaragaza ko wadutinye, natwe tubikwereke neza. Ntago nabatinye basi. Niba utadutinye rero, kora igikorwa kigaragaza yuko utadutinye koko. Ntago nabatinya pe. Kora igikorwa kigaragaza ko utadutinye. Urumva ushaka kunywa ku mazi ya boss? Zibungo ya kavumbi. Nyine wese wihipete. Simumbwiye se. Ubwo urumva ushaka kugenda ukaneza polisi ngo hari ibanda? Oya, ntago nabikora. Abanje gusaba akazi nkaguteza polisi se. Mungu wanjye, mu by'amategeko n'amabwiriza bitugenga. Boss wanjye, ikintu nakoze byose namusobanuriye ku murongo, nta na kimwe nibeshyemo. Urabizi ko gasabwa abantu 5, kandi urabibona ko turi 3. Hakenewe n'undi muntu umwe wenda uwa 5 tukaba tumwihoreye. Sibyo bizima? Isikari ko kazi ushinzwe, ubundi uje kumara icyo utabaza. Boss, kanipanga akazi, uwo wa 4 namuzana. Wumvishe? Mfite murumuna wanjye. Uyu afite ubwenge namubonye. Mwizere. Ntabwo mushaka kuzaneza leta sha. Tubabarira umwizere. Humurage tugomba kugakora neza. Yaba ari umumeri duhura nawe tumugeuza. Yaba tugende niba yabivuze yabivuze. Mbabwira. Kiri gute se ma? Uyu mwana urabona ukuntu asa neza. Sha afite n'utuntu tuzima. Amaribori n'iki n'iki. Mwizosi. Aho rero ikibazo. Usibi nibyo mumamagare. Umva se. Hari deal nshaka ko dukora. Oya aka ntago nagatwara, ndi gushaka kureba ko nanjye kambera. Ko ndabona ari n'utuntu twiza. Hari deal nshaka ko dupanga. Umugore wanjye ndashaka kumudodeshereza igitenge, uri kumva? Akandi iyi boro nabonye irimo indi wagira ngo irimo ibitenge. Wapi nta bitenge birimo hano, biri ku kazi. Buretse turebe. Birimo biri ku kazi. Se nta kuntu wareka nkanarebamo, hari ikibazo kirimo. Nta ribi. Ahubwo ndabona muri kumbwira ubu bwose ko mbona umva nyine wowe banza witonde, sibyo? Njyewe ndashaka kumbwira igiciro cy'izi kuteri kanzigere numva yuko zikora neza, sibyo? Reba neza. Njye ni ninzi oya ndahita mbiguha. Wowe ntugire ikibazo. Wowe ntugire ikibazo. Ufite ikibazo cyiki? Ubundi sina phone ni nzima katurebe. Ngo reka twirya agaselfie njye nawe. Gira. Ndagira. Telefone yanjye ntabwo. Nta kuntu wamfasha. Ndeke nigendere nimba ibyo. Nta kuntu wamfasha ukampamagarira umuntu nkaguha nimero ukampamagarira umuntu. Ndagira nyohereza amafaranga mpite nkwishyuriza kuteri noneho. Mani mumuve muri ibyo ndabona yanagigiye mani. Umva se. Zana telefone. Nayifashe wakintu. Reba n'ibindi. Naka gakapu mani agakura. Buretse ndebe mu mufuka ariko. Mukuremo ako gakapu ariko mugire vuba. Gira vuba manze nkuremo n'iyi bori irahenze wowe. Kwana ariko kayira ariko. Hano ni ku nzira shumi yanjye. Kora ibirangira tugende. Murebe ko nta kintu. Nafite n'indi phone wowe. Twari dutaye muzigo. Twagiye uretse gatoya. Nkwereke. Gira vuba ariko. Muransanga imbere mani gihe. Mwiriwe bose. Mwiriwe. Bite. Komera. Tuzanye imizigo tuvuye kurya hariya hirya. Bose we. Bahora niki? Shaba abahungu baranyemera. Umva ni inkuba. Reba hano. Wabase. Nibyo mbona se muvuye guteka. Ni boro batarakwereka n'ibindi. Oya tuza kugiye kuba umukire gukuba akazi ko tugakora neza ra. Turagakora. Rega ubundi boss ndabizi nta kazi cyo kibande cyane ko mbona kiba cyatuje. Oya wo nguwo we nubwo uyu ni wa wundi muri umurange nakubwiraga. Ako nubwo abatuje akora akazi neza. Ajya papa. Urabona tugiye hahandi tujya tugusanga. Hahandi tujya tugusanga turakubura. Mugabanye amagambo munyereke ibyo mukoze. Ariko boss nawe ugomba kubanza ukumva n'imvune zacu. Ejo tutazakubwira ngo twongerere umushahara ukavuga ngo hoya ntibikunda. Ngiye kongera umushahara ubungisha inama. Asante papa. Reba hera kuri iyi tonge gaceza. Icyo ni cyangwa ni itonge gaceza cyangwa icya danje. Wahora nubizi icyo twasha agaciro twayivunikiye. Mujye muvuga gahoro tuzajyana n'abantu twumva ariko bagashaka gukeka ibindi bintu. Yego boss. Naka ngaka se? Reba nawe imizigo twazanye. Wari wabase. Nkuzani uzakana nkuzani ni surprise. Ahubwo we nushaka n'umuntu utazavuge tu. Nkuzaniye diamant. Zahabu. Na kadiyama. Zahabu. Niyo neza neza. Wajyanye mu mujyi ukareba ko batakorera. Nese izi ni zahabu zose zitondetse gutya. Nutuno tuntu tw'utubuye mbona dushishagirana gutya hano. Ngaseka. Azi ko boss ntari umujangweri we. Oya ni zahabu. Ni zahabu. Narengeze ngo ngiye gukora ikosa. Iki kintu ari nsigajemo hano. Ngoto nkahita nyitwara. Cyane mvuze ko ari zahabu. Uburyo mvuga ngo boss ni umuturage. Mukamvugiramo. Yacecetse. Mbere na mbere ndabona muri mu kazi neza. Ibihembo murabikwiye. Gusa ariko mbere yuko mubona ibihembo, murumva bafitiye akazi kagiye guhindura ubuzima bwanyu. Akazi. Ceceka mwumve. Hakaba nanone harimo risk ikomeye cyane. Ishobora gutuma twese twagera muri gereza. Kandi ikindi umuntu waramuka avuye muri iyo risk kanga polisi yamufata akaba yavuga amabandi bagenzi yayo. Mwese ko muri hano famiye zanyu ndazizi. Boss, siwanyijeje ko uzamfunguza nibamfunga boss. Kubafunguza icyo ngicyo nzabafunguza, ariko umuntu uzananga. Nta kuntu iyo risike twayireka. Waje kumara icyaro. Nkandebera iki nacyo. Ko nakuzanye nkwize wambwiye ko waje gukora iki? Cyatugusiga twijyanire muri umuna wawe. Ako izi boro zose ninjye wabafashije kuzifata. Nababwiye ngo umuntu uzatekereza kuba yamvamo famiye zanyu zose nzagenda mpite nzirimbura. Wenda twebwe uzatujyane ariko famiye uzireke. Cyangwa ikintu cyo nashaka kubabwira. None se ubwo ngubwo urabyemeje koko? None se iwacu bari kumbwira ngo mboherereze duceri dukeya, nta kuntu wamembaho dukeya basi byibuze nkohereza mama kagatenge kashaje. Ako kantu rata. Ya basore banjye bamwakoze kandi bigaragarira buri umwe wese. Ikibazo ntabwo ari amafaranga. Basi mwahaye boss amashyi, buriya mwumva ko avuze akantu kazima koko? Iki cyane ikibazo boss arabihindura, nicyo kibazo arabihindura. Ariko hari ikintu kimwe nshaka kubabwira. Aka kazi ngiye kubahereza mwese kagomba kubahindura ubuzima ku buryo nta muntu n'umwe. Murakoma amashyi hano twatanze umwana. Ko se uyu nguyu yabaye we mukamugiramo siko mwese muri mumorotwa n'uyu mwana nawe tumenyeranye usigaye ubwanuka. Reka nikarume boss, ntago nongera. Ndababwiye ngo aka kazi ngiye kubarangira nimuramuka mukagukoze neza bijeje yuko nta muntu n'umwe uzongera kwicwa n'inzara cyangwa se ngo abe yagira ikibazo cy'amafaranga. Boss we kwisha ku ijambo tujye gukora akazi nawe. Mbere na mbere umuntu wese mwemereye 350,000. 300. Sha za ndaya zo mu migina zirakabonye. Mama arakize. Ariko mvuye akazi k'ubwicanyi. Kuri 300 yanjye nyabona. Wewe vuba vuba ariko tubwire tujye gukora ibyo bintu. Ndagakora. Ndashaka ko nimuramuka musoza ako kazi wese ndamuha location yahari buze kugenda asanga amafaranga ye, ntabwo mubuze kunsanga ngaha. Ntabwo duha igice. Buri wese 35. Ako.